Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Rwanda Burundi TV nkuko mumaze kubimenyera inyuma ya kamera murumva Hakizimana Jean Pierre aho ndi kumwe na mugenzi wanjye umusesenguzi muri geopolitique mumaze kumenyera benshi mudukurikira reka muha kanya tangire abasuhuza nawe. Twizere ko muri amahoro mwese mudukurikiraho muri hose cyane cyane abari mu ntara zombi ndabasuje nizera ko turi bugire discussion nziza. Yego ukomeje kukana bari mu ntara zose reka cyane dusuza abarundi ushize wigeze kumbwira ko abarundi bakunze gukurikira amacano yo mu Rwanda cyane. Ese waba warabonye ko parlement y'u Burundi yemereye leta kuba yasinyanya deal ya nuclear plant no Burusiya? Ya nanjye amasheni yahari ndayakurikira cyane kugira ngo menye uko situation mu Burundi bimeze. Rero amasheni yerekana mu bya politique ameshe ndayakurikira narabibonye rero mpita mbibona. Ndetse ni n'ibintu byiza ku gihugu cy'u Burundi kuko u Burundi ni igihugu cyane y'amashanyarazi menshi cyane kuko urebye politique vaste ku rubyiruko niyo kugira ngo urubyiruko ruvana amaboko mufuka. Rero urubyiruko rw'abarundi ababwira nurumaze kwiga ruvuye mu mashuri kandi abo ngabo baza bashora imirimo iri electrique ikenera amashanyarazi cyane. Inganda ntoya usanga zikenera amashanyarazi. Rero urumva ugomba kuyashaka ayo mashanyarazi kugira ngo ibintu biraninga. Rero rwa ruganda n'ibihugu bibanye neza n'u Burundi bazayabonaho bajye bagura Putin nabasha kurusetinga. Ariko none iyo tugiye muri espace geopolitique kwa ko biya bintu biri mu bintu Putin ashaka gukoresha kugira ngo nawe agira abantu yigarurira muri Afrika. Yego. Bivuze ngo ni kimwe na Wagner. Arashaka gusheta Wagner nizo projet za nuclear power plant. Noneho rero zuti zose Putin akoresha burya abanyamerika babazireba. Yego. Bakahita bazana mekanizme zo pose ibyo bintu. Niyo mpamvu kugeza ubu Putin ahantu hari ziri nganda ni muri South Africa gusa. Yego. Ubwo ahandi hose ntazihari. Putin rero ubwo yakereye gukora ibyo bintu ariko nayo ntitwamurenganya kuko Afrika mu myaka ishize Amerika nayo ikontrolaga. Putin yabaga yakwemera ko munabyubaka noneho Amerika ikahita ivuga ati muri World Bank biragenda gutya muri IMF bigende gutya ukahita bakwizora. Noneho ugakora risk analysis ugahitamo ibyo byaba Biden aho kugira ngo ubure inkunga n'ibiki byose. Yego. Ugasanga rero Putin izo rezutize ntago ziri gukora neza ariko noneho bivuze ngo uko Putin azajya agenda yemeje ashaka kwinjira muri centre geopolitique za rezutize iwe nazo hari ahantu zajya zikora. Abarundi rero niyo mpamvu nakubwiye nti zino puissance ziri kugenda zigira ibintu bishaka gukora muri espace abarundi bazaba biprofita kuko na abantu bari sensible hano mu kare ni pivot geopolitique. Nimba ushaka gucengeza ibintu ahantu u Burundi bugomba kuba ubufite ku ruhande. Yego. Rero Putin ziriya biriya bintu sibwo bwa mbere propose hano mu karere ariko yigeze ku propose ama pro americain urumva aho ntago bishaka kuraninga. Biriya propose ahandi nge nari ndizi ko bitazakunda. Yego. Kuko ahantu hari pro americain ntago Putin apfa kubashyira result ngo bikunde. Nubwo mu president yabisinya ariko ntago yiha inkunga ntago yishize ku butegetsi donc uza gusanga ibyo bidakunda. Implementation ntago babiri gukunda. Ariko Evariste ntago ari Biden wamusize ku butegetsi niyo mpamvu ubona ibintu byose bashaka gukora n'Abarusiya iki byose. So ubwo twizere ko bizakunda. Yeah. Nukuvuga rero muri iki kiganiro turi bwaze kurebera hamwe ku byasotse ku ntambara ya Kongo. Yewe uze no kudufasha kunyura mu karere ka Sahel turebe impinduka zagiye zibamo ko muri imisi harimo amakuru. Noneho ikiganiro tukijyana ku musozo uri bwatubwirire contre offensive ibyasotsemo mu ntambara ya Ukraine nkuko twabisezeranyije abantu ko tuzajya tubibabwira buri gihe ibyagiye bisohoka. Urahera kuri Kongo? Ndahera kuri Kongo. Sigaye mbona abantu babazwa nuko dusesengura Kongo. Ugasanga umuntu abajwe nuko hari ahantu wihitiyemo kujya usesengura. Kandi ubundi kuri iyi si we nimba uzi ko umuntu ataryi wawe uzi neza ko nta kintu kimwe gusaba mu buzima kuki ugira mudu yo kumutegeka. Abantu ngeze nzi impamvu abantu bataba elite ni mu nkundire na mu nyangire. Ngewe hari umuntu ngiwe nta muntu njye wantegeka kuvuga ahantu mvuga aho nshaka nahisemo kabisa kuko buri muntu wese agira ahantu hamwe interesana afite amayide. Kuri nosi hari ibihugu 190 gutyo na ushaka kuramo ibihugu runaka kabyo mvuga ibindi nkabyihorera. Yego. None se kuki abo bantu batanariza wenda politiki iri mu bigwa bya Guyane cyangwa se ubabaye nawe ashinge cano asesengura aho ngaho ashaka ko bavuga. Kiba ibindi bibazo biri mu bantu.
abari byabyuka bitambuka. Reka twikomereze turebe rero ibyasohotse ku ntambara yo muri Kongo iri guhuza M23 na Wazalendo cyane. Ariko ngo M23 hari uduciri kugenda ifata twinshi. Ubwo nyine biterwa nuko umuntu abibona. Ngewe ntabyo mbona. Ntabwo uri kubona ko yaba iri kugenda icakira. Ngewe ntabyo mbona. Imirwano uri kuyikurikirana hafi ndakeka. Ese ubu bimeze gute kuri tere ku rugamba? Ni ukuvuga ngo intambara iri muri phase nkunda cyane ko burya nge ntago nkunda ibintu bya ceasefire. Ngewe iyo umuntu ambwiye ko yiteguye intambara nundi akambwira ati nanjye ndayiteguye, ubwo iyo muvuze ngo ceasefire mba numva ngewe nta function ndi ubona aho hantu. Ariko mba ngira ngo ahubwo byo mumbwira mu bishyira en place. So rero ngo turi mu bihe byiza cyane aho M23 na Wazalendo bari kutwereka capacity. None ikiza cy'ibyo bintu nuko n'inyuma muri background za neighborhood ziri gukora siranches kugira ngo ibintu byaguke bifata akarere kose. Noneho haramutse hagize umuntu proposa ceasefire hariya muri Kongo, byatuma n'abaevariste bashaka intambara yaguka, n'abandi bose bifuza ko intambara y'akarere iba kugira ibintu bitungane. Ubwo urumva siranches zibura ikibuga zizigiramo. Ariko iyo kuri tele muri Kongo hari amasasu n'ibiki byose, wa muntu uri gukora siranches nyuma muri background donc arakomeza akabyakiserera. Ubu ngubu rero hari ahantu rwose harimo harabira ibintu byiza cyane kuri ngewe. Hari amakuru ari kuvuga ko hari abarundi bafunzwe bazira kwanga kujya kurwana muri Kongo. Ese ibi bintu byaba ari ukuri? Ni kuko ndabizi bikurikirana hafi nibyo. Abarundi ntago ari abantu batazi gukora risk analysis ngo barebe ngo intambara muri Kongo imaze iki ku mutekano w'u Burundi wahazaza. Barabizi ko kongera mutse bayibarikanize ari bo bahita bakurikiraho. Rero ntago ari abana bo kutamenya ibyo bintu ku buryo banga kujya gutabara igihugu. Kuri ngewe rero kwa konsobanukiye ibintu bita propaganda, nakuvuga ngo nimba ubyutse mu gitondo ugasanga umurundi yaje mu ntambara ya Kongo, wowe icyo ukora ni ukwerekana ko yaje nk'umucancuro kandi ukerekana ko yaje sans conscience. Kuza nk'umucancuro bahita uvuga atarahembwa. Ibyo byumva ngo evariste ngo bamuhemba ngo $5,000. None kuvuga ko yaje sans conscience uzajya uvuga ati harimwe bafunze bazira yuko bataje. Kuri ngewe rero iyo ngiyo bari propaganda. Nta murundi ushaka kwanga kujya muri ntambara kuko bazi ingaruka bagira Kongo bayibarikaniza. Ariko se ubundi kubera iki abarundi kuba bajya muri Kongo bisa nkaho batemerewe? Ntabwo kubera iki? Ubundi umuntu ubuze umurundi kujya muri Kongo usanga atari n'umukongomani. Nibyandi nakubwiye ko abantu bifata bakigira ba nyirandabizi. Akumva ko umuntu atemere kujya ahantu. Kandi nta leta ya Kongo nta muntu umwigeze avuga ati ntabwo dushaka abarundi. Ntabwo ugasanga umuntu uri ahandi hantu avuga ati ntabwo dushaka abarundi muri Kongo. Ukibaza nezi ni wawe bari. So rero abarundi bemerewe kujya mu gihugu cyose bashaka igihe iyo leta ibyemera. Kwa bari n'imikoranire. So ngerira mbona ari cooperation bagomba kujyayo benshi ahubwo ngewe ntabwo ndi mu bantu bohereza abasikare b'u Burundi namena byibura abasikare 80. Ndumva nageze nkora n'ikegano mbikubwira. Ko hakenewe nibura 80 by'abarundi hari birakenewe. Turebe byaba ari sawa kuko rega kira gice cya Kongo ni kinini. Noru Kivuna Side Kivuna Ituri na ahantu hanini cyane. Njya mbona biruta ibihugu byacu. Abantu bo kwasekiza hakene umubare munini w'abasirikare. Iyo uzi neza ko rero ahantu uzagiramo ingaruka niho zana benshi. Buriya Lorenzo ashaka kuvuga ati ngendoheza abantu 1000 kuko nundi Lorenzo ntago balkanisation yamugera ingaruka mu buryo sociology. Wenda yamugera ingaruka muri espace géopolitique kuko umuntu wa balkaniza agafata kurutaye rubaya yahita yubakiraho géopolitique. Kuko abarobiste abazungu bwo bahita bamugira stratégique. Ariko mu buryo sociology ntago Lorenzo balkanisation yamubangamira. None ni nkambi z'impunzi zavuka aho hantu ntago zajya murangora izajya mu Burundi izajya hose umva ntago byamugera ingaruka cyane. Noneho South Africa Cyril nawe balkanisation yamugera ingaruka muri espace géopolitique. Ntago yamugeraho ingaruka muri sociology. Rero Evariste niwe muntu ugomba kweza abasirikare benshi hariya. None mpamvu rero bavuga ko abarundi ngo batemere kujya nuko bazi ko iyo baje
yego izo plan wari ufite zigwa mu mazi. Ntabwo ushobora kubarikaniza udafite Burundi ku ruhande rwawe, ntibishoboka. kuko nabo bafite conscience militaire. Ndakubwiye ngo ntabwo wabarikaniza Uburundi butabyemeye. Nubwo Biden yagenda akazana Sud Sudan, Kenya, bose bakarwana kuri Kisekedi, ariko ukabona abarundi bamuriho ngo biba birangiye. Yego Kuko ntabwo mwamusha conscience militaire yaho ha. ko we azi ingaruka bimufite. we nukuvuga ngo aravuga ati ahanga no gupfa no gukira. Reka turebe ko yakumva. Nkunze kubona yumva ugasanga hisakora ibintu watubwiye wabona ari byo. Reka rero dukomeze. Twabonye China yemeza ko igiye gushora biliyoni 7 z'idolari, nta mafaranga menshi cyane, muri leta ya Kongo, aho izibanda ku bijyanye n'ibikorwa remezo. Ubwo urumva byanga binoga, Ubushinwa nabyo hari exchange zabaho, hari ibirombe zagicukura. Ese kubera iki Ubushinwa bwaba bwarapropose ibyo bintu leta ya Kongo? Mbona ukuvuga ngo Chine iri muri centre géopolitique. Kandi Biden arashaka ko Chine ivamo. Ubwo rero icyo akora ni iki? Nugukora za rezuti zituma ivamo. Noneho Chine kwishora mu ntambara byaranze. Yanze gutera Taiwan. Bivuze ngo ahantu indi metode usigaranye no kuramplasa ibintu byatumye izamaho biri muri geoeconomique. Chine rero muri 2013 ubundi nibwo yagiye muri centre géopolitique, imaze kuronshinga ikintu twita Robito na amine Belt and Road Initiative. Ikironshinze bivuze ngo yari yaguyemo. Kuko ifite rezuti z'ibyo bintu, ifite lobby y'ibyo bintu. Noneho rero Chine bivuze ngo nimba yanze kujya mu ntambara ngo bagire nk'Uburusiya. Kuko na sanctions zivuka iyo umuntu hari ibintu arimo arakora Loni temera, amahanga temera, nibwo sanctions zivuka. None nimba atagiye mu ntambara bivuze ngo nta sanctions zikora. Ahubwo ubwo urajya handi muri Road and Belt Initiatives. Aha kangira nawe utangira amplacement ibintu. None ureba Biden ejonde yarobinze Kisekedi na Lorenzo abaha miliyoni 250 ngo yebo kumuhora uhuza Lorenzo na Kisekedi na Hakaide Ichirema. Yabahaye lobby. Chine rero ibyo bintu yarabibonye. Avuga ati Biden atangiye kuramplasa. Niyo mpamvu yateruye lobby ingana gutyo. Kugira ngo navuga ati ibyo bintu by'imihora natwe dufite capacity yo kubyubaka. Buriya nabo bazahita bubaka ikindi nacyo gihera murangura kigenda kigere kuri Kopa muri Zambia. Donc ziri parallel. Kuko Chine ni gotwa Biden akaguma aronshinga ibintu bijya plus. Hari uzabyuka usanga ntago kiri muri sene. No, Chine ntabwo ishaka ko Kisekedi yibagirwa muri cya kintu twita green network y'amabuye. Chine niyo ndoko Chine yashaka ko iguma ari igura amabuye menshi ya Kongo. Niyo mpamvu izaguma isuka yorobi. Ariko nura Putin ikintu ashaka kumara ni ikintu bita Putin n'uvuga ngo iby'Amerika ikoresha ikintu ramplasa ni Wagner, n'uvuga ngo byango bya peacekeeping nawe azane Wagner bibe compatible. No na bino bintu ngo by'amashanyarazi nabyo twavuzeho abiza. Ariko ubundi ntabwo Putin afite ibintu byinshi byo kubaka byo gusimbura Biden mu bya economy ntabyo afite. Hari abakomeje kuvuga ko US iri kuryarya Kisekedi. Kuko yewe ibiri mu igaragaza ko imushyigikiye ariko bakemeza ko nubundi ibi namugambanira. Ese ibyo weho ubibona gute? Amerika nibyo ko kwishaka kwerekana ko igushyigikiye ko rapport de force wazanye. Icyo gihe donc Amerika buryo gushyikiyamo Kisekedi ntabwo ari ni uburyo bwa sa conscience. Nivuga ngo nta yandi mahitamo. Ikabikora ariko bivuze ngo ku mutima ntago yishimye. Kuko nimba Biden ashaka kubaka Ronvedo mu India nuko muri center nta wundi muntu burimo. None Kisekedi aracyashyikiye Chine, aracyashyikiye Putin, arimo arashaka ko abantu baguma muri center. Chine igumamo Putin akajyamo. Bivuze ngo Biden ibintu byose muri bukorane aragumana ko kajinya kuri gushyigikira abantu ashaka kwerimina. None ibyo bintu bigira reflexion kuri iyo ntambara. Aravuga ati kwa ko nashaka kuzura intambara y'akarere hari ibintu ndibwumve. Ariko uyu no munsi bibe ariko ejo nongere nkwigarame ko byo by'Abarusiya n'Abashinwa niki. Donc Amerika ura muri zigizago uyu munsi kumwe na Kisekedi ejo mugambanire gutyo gutyo hori simburanye.
ariko ubundi rwose nta ibintu Tshisekedi ari gukora ni ibintu bibangamira influence ya Amerika. Yego. None Amerika ifite ubwoba ko Tshisekedi ashaka kuzura intambara y'akarere. Kandi niyo yabihomberamo cyane. Oya nta mu agent yasigarana. Ntawe rwose barara babakubiye umunota. Kugwa mu mazi bose icyari no kwita barangiza. Rero Amerika niyo mpamvu bifite ubwoba. Yego. Twabonye Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Burundi ko yavuganye na Sekreteri wa Amerika ushinzwe Afurika kuri telefone. Bavugana ku bibazo bya Kongo n'uburyo hafatwa ingamba z'amahoro mu gukemura icyo kibazo cya Kongo. Kuki habayeho kuvugisha abarundi kuri iki kibazo cyo muri DRC? Abarundi ni pivot géopolitique mu bintu bya hano mu karere. Noneho Evariste ni left hand man wa Tshisekedi kuri no ntambara. None Evariste ni uri kuzura Silances nubwo Tshisekedi yavuze ati ninjye uzatangiza intambara ariko ntago rukora Silances. Ni Evariste uri kuzikora. Noneho Amerika yabwiye abantu ngo muvane ingabo ku mipaka, Evariste arimo araziharunda. Ubwo uruviro byose arimo aragenda akora. Yego. Ubwo rero baramuhamagaye ati turabona intambara kare tudashaka ari uri gukora Silances z'iyo ntambara. Uramutse ubiretse na Tshisekedi nubwo yazayitanya akoreba neighborhood nimba biteguye. Rero Evariste burana wari umuntu ugomba kunyuraho kugira ngo intambara y'akarere ntibe. Yego. Kuko na Tshisekedi byaje kugaragara ko we azana ministre na finance kandi bakabona iyo ntambara abantu bayirwana n'abarundi. Akavuga ati rero tubabarire. Evariste ashobora kwemera ko byayitaba. Evariste mu byukuri iyo ntambara ntabwo ruvuga ngo ashaka intambara ku muti, ahubwo arashaka ko ibibazo bikemuka. Ubikemuye atabaye intambara nta kibazo. Nuvuga ngo abantu batesha umutwe CNDD ntibazongere. Icyo rwose ntago yaba. Ariko niba agomba gukora Silances igomba kuba. Ntabwo biba byoroshye. Igomba kuba donc hano mu kare ni doruda igiye kuba. No gupfa no gukira. Kuko buri muntu wese ararwana. Kuko ibibazo bimaze imyaka 30 byanze gukemuka ku meza biganiro. Ubu rero nimba hari kubaho changement muri espace géopolitique. Ubwo ahantu aho bigomba ibya byose ipakiye byanze gukemuka bigomba guturika. Nta kabuza. None impamvu rero n'ibigano bidashoboka nuko nimba Museveni yari hejuru. Evariste na Tshisekedi bari hasi. Yego. Museveni akaba ari muri decadence bano bari muri emergence. Iyo bageze hano baringaniye. Ntandi mahitamo ni collision. Nizo turimo rero. Yego. Ukumva umwe ngo niteguye intambara undi nanjye ndayiteguye dongo bari muri ayo. Izo collision rero nizo ziri kuba. Haba hanze muri make haba haburamo wa wundi ugaragara hejuru. Baba bakipima kugira ngo baboneke. No kuvuga ngo mbere y'uko urugendo rukomeza iyo barebana gutya. Impaka abone kuzamuka hatangira Silances agatangira gushyira abasirikare ku mipaka agatangira n'iki byose. None hatabayeho kwenterivona kw'amahanga ko umuntu uri muri center. Ngo aze yenterivone muri ibyo bintu. Abantu bashaka gukubitana. None Biden wari marara akavuga ati niba kubitana Museveni wahita hananuka. Kavuga ati bigumaho. Donc hazaba izindi mekanizme z'ukuntu ibintu bitungana. Yego. None Museveni ahananuka bivuze ngo nta mu agent uzigaranye. Urumva kwemera ko iyo ntambara iba. Ntabwo wakemera ko wumva bigeze. Museveni nava mu nzira. No mu Bugande hari urubyiruko rutakwemera ko Muhoza ajya wenda ngo akomeze action. Yego. Nise urumva utabuguye mu mazi. Muhozi buri afite power se ko afite igisirikare. Power ya hehe. Ko afite igisirikare. Oya uzari urubyiruko ruri muri Bobby Wine. Baramutse babyutsa kumva ngo Museveni ngo ntawe ugihari. Bahita bavuga ati none ubwo ibintu biratangira azero. Ntabwo tuzongera gukandamizwa. Yego. Ko kugira ngo agire za power ziri bwaze kuba control nk'izo se. Hari abategereje kumva ngo Museveni yagiye. Bahita bavuga ati ubwo turatangira azero. Yego. Ngayo nguko rero. Hari amakuru ari gucaracara avuga ko hari igisasu cyaba cyaguye mu mujyi wa Goma. Kandi Tshisekedi yari yaravuze ko M23 niramuka irashe Goma intambara izahita ihindura isura. Agasaba Pariroma ko yatangiza urugamba. Ese urabona ari byo byaba bigiye kuba? Ahubwo icyama M23 kabyumvika harasa. Noneho iyo ntambara ikahita itangira. Already cyaguye biravugwa. Nigume yoherezeyo nibindi.
noneho iyo pariroma bayisabe ibyemeza intambara itangiye neza urumva ngiye nashyikira kwita harasa ko ugereye ko ibintu mu karere vuba byihuta vuba cyane reka turebe ko wiri bwaza noneho rero ubwo Kisekedi natasaba ubwo pariroma uruhushya nk'uko yabivuze turamenya ko ari icyuka icyo gihe turahita tumenya n'aba Evariste nabo bahita bavuga ati ubwo uri uw'amagambo gusa ni ukumusigira ibyo agasigara yirwariza reka turebe kuko bo bamaze kujya muri position biteguye intambara bategereje ko ari wowe usaba ngo izo pariroma ukatangiza action se gutera ibihugu uko bisigaye bitoroshye si yaba yigize nk'Uburusiya muri Ukraine si yarwanywa bikomeye oya no kuvuga ngo oya Putin nawe rega rezuti yarazifite yego burya ntago wadekara intambara kujya udafite rezuti Putin abantu bamutengushye ni neighborhoods ariko neighborhoods za Kisekedi zo nta mikino zifite ko zo ziranegeranye nta mikino zifite kandi nazo ni survive ni do or die yabumva aho birasobanutse reka turebe ko M23 rero irakomeza ikagira oya niraseyo byinshi goma byinshi goma na Bukavu iraseyo ibintu byose bituragurike ntabwo byoroshye kabisa reka rero duhita dusimbuka tunyure muri Sahel ari kuba impinduka nyinshi cyane kuva Putin yatangiza amavugurura muri espace géopolitique cyane ejo bundi twabonye ibihugu Mali, Niger, Burkina Faso byikura muri ECOWAS ese ibi bihugu géopolitique yabyo yabihagaze gute muri Sahel mbo bara abantu bari muri géopolitique yo kwivumbura kuko barimo barabona ko Putin kumusubiza inyuma muri Ukraine bitari gukunda ndetse bakabona ko Chine nayo ibinambyemo cyane bakavuga bati ngo natwe turaprofitiye kaziyo yuko Amerika ari abandi bantu bari kurwana nayo none natwe duprofitiremo gusobanura ibintu hano rero bari abantu ikintu cya mbere bakoze no kuva mu ngo bya ECOWAS ndumva ibyo baherutse gukora nibyo baherutse gukora burya kugira ngo igobotora Amerika nuko uva mu bintu yasizemo biba consolida kuva muri ECOWAS ngenda bishyigikiye undi nta nikimaze ni kimwe na EAC ni kimwe na ECAS ni kimwe n'ibiki byose ntacyo bimaze rero urumva ni ibyo kwishimira donc kwigobotora none buriya ahandi hantu bagomba kuzasigara bakemura ibibazo ni muri systeme financière none kwigobotora kuri IMF no kuri World Bank ubwo niyo step izakurikiraho ariko aho sinzi ko bizapfa gukunda vuba biragoye kuko Putin uramutse wigoboteye ukirukana ngo biriyango bya World Bank oya ndavuga bya peacekeeping abyirukana uravuga ati Putin arazana Wagner ariko sinirukana World Bank na IMF Putin arazana iki amazi ni danje no gushyushya amazi ukabura ubugari bwo kuyarikamo ntago biri bukunde so rero hari aho bizafata igihe kireka iyi banki bita ngo ni ya BRICS Chine imenyemo lobby kajibasha kuguriza kuko iriya yaba compatible na IMF ariko ntibirakunda ese ubundi ECOWAS hari ibikorwa by'iterambere yaba yaragejeje kuri ibi bihugu oya ECOWAS ni nka EAC ni nka EAC ntayibaho nayo ECOWAS abantu babayirimo n'abantu bashinzwe nabo Biden ashyiramo abagenti bakajya bamenasa abandi bantu icyo gero ibintu mwasetinze muri economy ntabwo babijya naho guhuza reka da amateka cyane rwose rero nimba barayivuyemo kuri ngewe ni byiza ariko ibindi bagomba kuva mu bundi byanyabyo ntago barabona resulti ejo bundi Perezida Traoré yatangaje ko yiteguye guha ikaze abasirikare b'Abarusiya igihe bakenerwa ese twizere ko ka militeri z'Abarusiya muri Afrika zaba zigiye kwiyongera nk'uko dusanzwe tubona iz'Abanyamerika Abafaransa yewe n'Abadage ubundi mbere yuko Putin azura bino bintu byo gukatira ikorosi rishyashya nta muntu wari wemerewe kuhamagara ka militeri y'Abarusiya ku butaka bwa Afrika nta n'umuntu wari wemerewe gufata abasirikare ngo abashyire mu kindi gihugu adafite uruhushya rwa Amerika nta n'umuntu wari wemerewe gukora politiki irenze imipaka ye ariko Putin arimo aragenda bihindagura ubwo rero Traoré nimba avuze ati umunsi zizakenerwa nawo ugomba kuwushaka uwo munsi nureba amakuru ukareba Ubudage ukareba ibihugu byose by'Iburayi kuvuga ngo tugiye gukora intwaro nyinshi kandi izo ntwaro zikeneye amabuye bo badafite aho bagomba kuyakuna ngo ko ari muri Sahel ni muri
Kongo ya Este, ni muri Somalia, ahantu hose hari strategique mu by'amabuye niho agomba kuva. Rero yavuze ati umunsi badushoye iyo ntambara nibwo tuzamagara iki Abarusiya badufashe, kuko bagiye kwaruma aba jihadiste byo biteye ubwoba. Noneho na jone nabonye ngo hari n'abasirikare b'Abarusiya 100 baje ngo bari gutoza none ngo Burkina Faso. Yego. So urumva rero kugira ngo azabashe kurwana izo ntambara. Ya noneho reka turebe dusimbuke utugeze muri le contre offensive muri Ukraine. Tunyuriremo ibyasohotse kuko abantu benshi baba babitegereje kugira ngo bamenye amakuru agezweho. Nabonye ku rugamba Ukraine yongereye icyo twita sea drone, kugira ngo irimo iragenda bombarida ibyato by'Abarusiya biba biri muri Black Sea. Yongereye ibitero Crimea, yongereye na za precision strike mu Burusiya cyane cyane ku madepo ya oil. Shoyigu nawe nabonye abwira kompanyi nyine zikora intwaro, inganda zikora intwaro hari ati murimo muragenda buhoro kandi dukeneye intwaro nyinshi ku bwinshi. Urumva barashaka gukora intwaro nyinshi nabo. Abayobozi ba European Union ejo bakoze ibintu twishimiye twe dukurikirana Ukraine muri intambara. Babashije konvenka uriya wo muri Hongria gusinya ya lobby ingana na billion 54 igomba guhabwa Ukraine yamaze ubungu byamaze kuba confirmed. None impamvu mba mbishimangiye nuko nubundi kuva kera mba nababwiye ko ibintu rwose nta muntu wabihagarika. Viktor Orban umwaka ushize European Union nundi buri kwezi yahaga Zelensky miliyoni 1.5, miliyari 1.5 buri kwezi yo kumufasha muri intambara. Viktor ntayopoze kandi ari muri European Union. None akajya yopoza yanga ariko nari mbizi neza ko ari igihe azagera naye akabyigarama akavuga ati nabaga ndimo ndakina. Kuko ntago waba uri imbere ya Olaf Scholz, uri imbere ya Macron, biggest economy hariya nguzana amagambo y'amafuti. Ikindi kandi umuntu uvuga Zelensky nabi baba abanza ko ngo ni propaganda yo gukora cyangwa uri seriye. Iyo basanze uri seriye ntago amara iminsi biri ku butegetsi. Nako kanya twagiye tubibona. Uriya wo muri Polonye ni uzi ukuntu byamugendekeye. Rero Viktor Orban yaraye muri za provocation ashaka kureba police abarume basare iki byose ariko avuga ati haraho bigarukira. Yego. Nta muyobozi numwe wajya muri ku Burayi hariya atari European Union musizeho. Yego. Uburyo umuntu uzagiza avuga ibintu ujye umenya ko ari marakina. Ikindi Hongiriya iba muri OTAN, uri inshuti n'Abarusiya wajya muri OTAN. Kare kandi OTAN yarashingiye gusenya Uburusiya nabo bayanga kubi. Baramutse uri inshuti n'Abarusiya byanyabyo birago byibura byahita bikwizora byose. Ntabwo economy yaraninga iminsi ibiri. Yego. So rero ni kimwe nuko kiracyuka ngo ni Sena y'Abanyamerika nacyo kizasinya ziriya lobby bagomba guha Zelensky miliyari 61 nazazisinya. Ubwo urumva zizahita zisanga senkani oya amafaranga na World Bank yavuze ati natwe dufite miliyari 400 yo kuzongera kubaka Ukraine. Kandi hari na proposal yo kuvuga ati ibya Putin byafatiriwe vuba cyane bafite ibintu bipima billion 300 bagomba bafashe ngo umunsi babishatse bazajya bohereza kwa Zelensky. Ubundi barashaka ko Uburusiya nibo muri umara barashaka kubarikaniza bagashyiraho ba Salvakiri batazi kwandika. None batazi no gusoma kubyo batazakora projet zitesha umutwe Ukraine strategique ukundi. Noneho kwa ko bashaka gufata Ukraine bakagira nka Dubai. Ubwo nijye umuntu twa Putin ataba hari ngo agerwa ibombarida. Kubitewe n'amafaranga yaba araho activities ziraho iki byose. Rero niyo mpamvu bashaka kumutunganya akava mu nzira Ukraine bakayitunganya ntaho hari. Yego. Ariko nyine izo ni proposal zabo sinzi nimba bizakunda. Ukraine yavuze ko yasabye Amerika indege bita A10. Yavuga ati izi ndege muziduhaye zadufasha kurasa kure no kugenda dukora surveillance ahantu Abarusiya bagiye bacukura za trench kuko hari imyobo myinshi barimo hariya rwose nyinshi cyane. A10 izi A10 ziri mu ntwaro Kisekedi azagura muri no manda
cyane rwose. Ni fighter jet mbi cyane. Yabirusha capacity CH4. Oya izino 18 ni za ntwaro z'abanyamerika za kera ariko ziba zigifite capacity nkuko Putin suko yari yakiri kwiriya cyakaze. Zelensky kandi yakomeje ashimira European Union ku gikorwa yakoze cyo kuya Nairobi, kandi Nairobi bazayikoresha imyaka 4 igiye kuza, bazajya bagenda baboheza mu matrench. Yabashimiye ariko ahita avuga ati ndabasaba no kongera military aid, kuduha intwaro nyinshi. Kandi ubwo impamvu bivuga nuko Olaf Scholz ubundi Olaf Scholz ni nk'ari European Union, avuga ati ahora avuga ati tugomba kohereza intwaro nyinshi. Asaba n'inganda gukora ku bwishi. None na Zelensky baramusinya kuvuga ati bezisabe muzisabe kugira ngo zizagire trace. Putin agiye gusura Erdogan kuri 12 z'ukwa kabiri. Kwa kuri Erdogan impamvu agiye kumusura Erdogan ari mu bantu bari kubangamira Putin muri Black Sea. Erdogan ukuriye coalition yashizwe ya Bulgaria na Romania na Turkiya yuko bagiye gukiriyaringa mine Putin yazize muri Black Sea kugira ngo Zelensky ajye aziza amato for free. Ashaka ko bagiye kugana kuri ibyo bintu. Donc aramubangamira cyane. Kandi ubundi Erdogan impamvu yanze ni intambara y'Abarusiya nuko niyo wari mediator kuri Black Sea. Ashinzwe inyungu z'i Burayi n'inyungu z'Uburusiya kuri Black Sea. None Putin ngo abashaka kuyifata yose. Urumva rero ni ikibazo. Cyo gihe ntabwo mwumvikana. USA yavuze ati hari intwaro tugiye guha ubugira ikizigezweho. None ko akoze zihenze cyane Zelensky atarazikeneye. Burya Zelensky hari intwaro bataramuha kandi zihenze. None Amerika igiye gufata ubugira iki ibaha izo ntwaro nkeya zihenze, none basohora izindi ziri compatible na Zelensky muri intambara nyinshi. Kuko hari nk'indege imwe Amerika ishaka kuguha ihwanye na burende 10 wakoreza muri Ukraine. Donc bakora iyo exchange. Ariko mu gihe bari guha Zelensky iyo ndege ntabwo irakenerwa kuko ishobora gukora akazi vuba ikavana Putin mu nzira intego zitaragerwa. Kandi bari kugira intambara ibendende. Rero bagiye gukora izo mechanism bati ni muzizane tuzareba samu yayo mafaranga none tworeza intwaro zindi zicyuka zisanzwe nyinshi. Zigenda zigiye ziteza akavuyo hari ya intambara ibandende. Uwo bita Joseph Borrell no mu diplomate komeye cyane muri European Union yavuze ati hari intego ejo bundi bihaye yuko bagiye guha Zelensky shares miliyoni. Shares ni bya bisasu bureze biteye ubwo miliyoni. Yavuze ati tugeze kuri purusa 52%. Urumva already bamaze kubona ibumbi 550. 520. Nizo zimaze kuboneka. Kandi yavuze ati mu kwa gatatu ibiliyoni mwizawe z'utatu bisunika. Ubwo ni bya donc bira bya aeroport nibyo bisunika n'ibiki byose. Hanyuma yavuze ati hari n'izindi tuzohereza bita 155 mm shells nazo babiruta ibyo ngibyo bazabyereza ngo mu mpera z'uyu mwaka. Urumva ko Ukraine yo kuri ammunition yo yitaweho cyane. Ndabona rocket offensive zasohotse ari izo ngizo. Ukraine horobira hari rwose robira hari Ukraine imeze neza ndetse nabonye bagiye no gufungura n'ibigo by'indege muri Kiev. Kuko air defense system ngo zirahagije nta ndege ishaka kuraswa iri kurandinga. Robizo zirahari ningi na kira cyuka sena ubundi sena ya Amerika ni Uganda nta izabikora kuko twabonye no wasaga nko birwanya bamuravyivu kanya twabuze hanyuze. Ubundi bindi biba bisigaye no gukereza muri media ngo berekane ko bakora hari opposition ariko ubundi buriya barayasinye. Memo bigeze no guhamagaza Zelensky ngo azasobanura impamvu abikeneye. Ese ubwo wahamagaza Zelensky uri bumubwire ibintu by'ibikoma by'amafuta. Oya nibishoboka. Nibundi izasinywa ya nteko ni nk'iya Museveni ntago. Kigaragara ko iyi ntambara ni ndende ishobora kuzafata igihe abantu batakekaga rwose. Sawa rero reka tubashimire rero bakunzi ba Rwanda Burundi TV nk'ibisanzwe duhora tubashishikariza ko igihe ikiganiro wagikunze cyakuryoheye gisharinge mugenzi wawe ubona ufite conscience politique ugikeneye nyine atari babandi ba comedy kugira ngo bigomeze kugenda neza. Namwe mujye comment
twumve ibitekerezo byanyu, yewe cyangwa ikindi kiganiro waba ushaka ko tuzabakorera, biba byemewe. Ibitekerezo twebwe turabyemera cyane, yewe n'abandi bumva bashaka kunenga, abatukana bo gutuka nta kintu byungura. Oya, gutukana muri comment dusigaye tunabyemera. Uradutuka nta kuko na magigire zifite phone, nazo ziba zifite phone, umashaka kuzahakandika ibintu ukareba nta kintu ntacyo byishe, nta nicyo bikemuye. Wowe uramureka kandika, kuba utari butahiwe ngo arakwirukana. Sawa sawa. Reka tubashimire rero, murakoze cyane.